Mama, Sando, Sando, mama, mama, mama aragiye. Mama, kanguka. Mama agiye namubwije Mama, ukuri. kanguka. Mama, mbasi byuka ngo Mama. usabe imbabazi. Ma. Mbwira ijambo Mama, aza ryanyu. kudukinisha. Seka va, wowe ndakubwira guseka ukarira. Ihanagura, umuntu w'umugabo ari gushoreza. Mwana wa, bite? Amakuru se ya mukuru wawe, ko ntigeze mubona? Ibyo nabonye agiye, sinzi. Hanyuma se bana yanjye, sinzi rero nuko ndi bubigenze, ariko hari ahantu ngiye kujya kureba karaka, ngiye kujya kuvugana n'uwo mugore. Ubundi yari yambwiye ko ari bumamagare, nategereje ndaheba, ariko urabizi iby'abakire se utabibukije maweya, kandi nta mayinite ngiye mfite, kari agatelefone nako gasigaye kizimyazimya, reka sinakubwira. Hanyuma se wowe ukumva umeze neza, nta kibazo? Cyangwa inzu iri kunjya. Ese mwana wanjye wagira gute? Ariko hari uturyo nakurarijemo, ntuzi ko uri umuhererezi, nakurarijemo dukeya. Ubuse wede yagiye ataturya? Uriya mukuru wawe nawe sijya amumenyera, wasanga yabiriye. Ibindi kandi nta bindi biryo bihari baba babikoze. Uriya mwana nawe arenda kuzansaza. Hase ntabwo mumenya ko ari njye njyenyine ubu bareba? Ntabwo muzi ko iso yansize nanjye? Ubwo yagenda yara. Nanjye ubu inzara imere ubu ntabwo mwabonye ko nijoro nitanze? Umva uburyo ndi kuvugishwa kubera inzara. Twabigenza dute? Okay, reka ndeke kujya muri byinshi, njye kureba uwo mugore, hanyuma ndaza, ubwo turamenye ko biri bugende. Nta kibazo. Kandi wihangane mwana wanjye. Yo. Sawa. Bye. Ndaje. Sando. Wabigenze bite? Mana nyiribiwe, si ubu ndabigenza gute? Wayi. Wabona n'iki se ko uriya mugore nagiye kumureba nkamubura? Njyewe ndamubura. Njyewe nabuze icyo navuga, usibye ko nahise numva ntazi ukuntu mbaye, njya kwa muganga. Nawe urabizi bya birwara byanjye byambayeho. None se urapfa? Usibye ko nyine bitaremereye, ariko nahise njya kwa muganga numvise meze nabi, niko kugeraho nyine nsanga ni bya birwara nafashwe isura akimara kugenda. Biteze bityo. Sando, wampaye ibiryo? Ibiryo se byiza wagiye uriya n'ibyo bandarije, usumva bigihari? Ntabwo mwatetse, turisangayo mutarateka. Kandi wabihashye. Ukuntu bakaba bakivugishwa nabi, nabihashye ngende umugabo muri uru rugo. Uzana iki mukobwa? Mbese nsimbuye papa se? Nsigaye mbahahira, aragiye n'igiye kuduhaha. Ntabwo kuki usigaye usuzugura? Nta soni? Bamwibona. Nta soni, uratinyuka ukanavuga? Nese mbasuzuguye gute? Usumva uvuye. Kuza mbaza ibiryo ni ikibazo? Uvuye. Mvuye aho nshaka, sibyo birakureba. Ntuzunikira umwana mukobwa. Ndakwisabye. Sugoma mu urumva mutuka. Wimbwirira umwana nabi. Uri kwaka ibiryo se hano, aribyo washye, aribyo watetse? Niba ibiryo byanyu mubinyimye, nimubigumane, nareke. Wabihashye se? N'utwaye bambike watujyanye uraturya. Inshinga. Abagabo baramuhamagaye, ceceka bike, ntabwo ari abaguhamagaye, sindabeshya. Mu minota mike ndaba mugezeho. Cyangwa se ibyo uzazana ushaka uzashaka hano bijyane. Sawa. Reka nkubwize ukuri wa mukobwa we, ubwo uri kumbwira ugiye he? Manjye ubwiye Sando, ndamwiyamye, ndamwiyamye, ndambaza iki ibyo nzaza. None se ubu ngubu ugiye he? Kandi reka nkubwize, akabona ntikaboneke ni nyina w'umuntu, nta Nawe soni. utangiye kuzana iyo migani yawe gusa wowe. Ndekera umwana, genda, sinongere kukubona mu maso yanjye. Nta so njye narabyaye cyangwa naherekeje abana. Mwihorere. Mwihorere agiye. Ariko se kuko umwana we urandorera ibyo mukuru waba yikora. Murabizi neza ko iso yaransigiye. Ndemera ndabaruhana. None nde ibi nibyo muri kunyitura. Mwihanganye nzakubaha. Mwihorere pe. Ariko murabizi neza ko nirwariye. Mwihorere afite ibimushuka. Ubu noneho sinzi ukundi. Ubundi ubu noneho nta n'umuntu wawe barakupa se ngo umupfakazi. Turihangana. Erega njye nakihangana ariko mba mbabajwe nawe mwana wanjye. Ni wowe umbabaje pe. Reka njye najya no kwa Kalisa nkari ikibazo nyine. Oya njye nta kibazo. Ikimbabaje ni uko nazagenda nkagusiga wenyine kuko mukuru wawe nawe yamaze kurindagira. Umwana wanjye baramuroze. Wandagiye umwana ntiyakarabye ariko si mama. Mwihangane. Ntacyo. Reka ngende njye utwo ntunganira hariya. Mwaruhutse se n'ubukwe. Oya mwana wanjye. Oya. Reka igihe nyibibashije reka njye ngufasha. Kuko nzi ko nazagusiga heza. Ugiye se mama. Oya ntacyo. Ahubwo igihe nagiye kwa muganga hari imiti banyandikiye. Ubwo ngubwo reka ngende ndebe ko ndi buyibone. Ufite amafaranga. Agereyo ntacyo. Sawa nawe urugendo rwiza. Yego mwana wawe. Sawa. Bite se? Sasa wabyambariye. Natinze. Oya ntabwo ari cyane. Wawe mwiwe. Yego. Meze mute? Tumeze neza nshuti. Dushaka udukingirizo nk'utwasinze. Twihuse. Washize nta dukingirizo dufite. Biki? Ko twashize? Twashize pe. Warebye na hariya inyuma hose nta dukingirizo duhari. Hose twashize naranga udukingirizo tw'2020 none twashize. Ni ibiki? Nta n'ako gukoresha ufite, nta n'akamwe. Twaze na butike nyine umuntu barakugira. Bari kurebera. Mudushake muturangure mudushyiremo. Twashize ko twari duhari. Sawa bye. N'ubu butike zidacuruza ubukingirizo zo zundi zibayeho zite? Si ibiniga yanjye Fabro ubu hari ikintu ifite. Aldo, we Fabro umeze bite? Yo Jackson, fresh man. Man, nagiye kujya guca hirya no hino naraburije nabonye icyana rye ariko nabuze udukingirizo ntabwo ufite ngume. Oh, sha we noneho numva kubabanye na sha nta na kamwe mfite. Umva nakanyuma nagakoresheje nijoro nijoro ndagatuye kose kandi ndatumaze. Wagakoresha nijoro sugo asa Fabro nawe nanizeye man. Nta nako wibikiye ahantu ka support man. Reka mwana none se uko nabonye baby man yahise ngo nijoro ngiye kwiryamira we ko kandi yarambwiye ngo arabikeneye urumva se ari kumureka. Bebe ubwo yajyaga he kweri nijoro? Mbese man nta n'inshuti yawe ufite hafi aho ngaho wansabira kamwe niyo kaba kabe konyine kaba gahagije. Sha wapi man. Nanjye ibaze ko ubaye wa gatatu umamagaye muri aka kanya phone yanjye isonye muri ari undi muntu wari umamagaye. Umuniga wanjye man utuye hepfo hariya hepfo yo mu rugo arakambaza ngo dukingirizo man. Aho umunsi nawe murapfa. Genda ukorokera aho nyine nta kundi. Ubwo nunayitera nyine uzayirira. Fabro ugabanya guseka man. Ubu ubushokera wowe urumva ngo ibintu burimo uranyushya man ariko. Samani bayi ubwo nyine niba nta kintu mfashije ubwo nawe nari wiyambaje. Oya man ibyo byiwe rero si ubwo ibyo urabimbwa bimfashe iki? Bari nkaho bakubwira ngo ukoreshe ishashi wayikoresha. Fabro nawe n'ubu abanza naho. Kuri botike natwo, Fabro natwo. Aho kugira ngo rero njye mbigotwe n'igihe maze nabikora, ashokera. Ntabwo Ede yancika, ndakorera. Sando mwana wa Sando, oui. Sando, oui. Sando. Siko wasinziriye mu ntebe. Zanjye ndiryamye. Sha mva ndumva ndembye pe. Ibyo wabibonye. Nyibona bwahe se sha? Nyibona bwahe? Nta miti wabonye? Amafaranga bari kunca ni menshi. Ni menshi cyane. Si ibyo wabonye. Umva. Ngize umutima, ngize n'umugongo. Ihangane. Cyane. Ihangane. Ah. Iryamire hano. Se ni amakuru ya mukuru wawe? Amaze rwose adatangara. Kuri mwana amaze kunanira. Chérie, nari maze bite? Hano mu rugo. Ibishati chérie. Asuku zo gutanga keyasi. Ubu wa mbere. Aho kugira ngo ngende mu bandi, ni ukuri byadutwa kugumana nawe. Niyo tuzarambana. Utujesi tuba umuri tunyereka icyizere cy'uko unkunda n'umutima wawe wose. Akaba ari byiza yanzara. Nushaka urekera, erega wabikoze. Cyangwa nongeye nyifungure. Ongera uyifungure sha. Ubundi ni wowe wanjye. Uzakwerekeza nyine ubwenge. K'ipantaro nanjye ndumva ishaka gutaka. Ubundi ngiye. Cyokora ko wasabye. Hari undi ubikorera se? Ndanze yifunge neza. Uzajya umenya ko ari njye mugabo wawe ufite. Cyane niba ushaka ko hari undi muntu uzagenda nkayishyira akayifunga ayireke. Uzibeshye. Ah, sinabikora mbamarira ni mama y'Imana. Se ko mbona nkomeje kuremba. Umwana wanjye koko nzagenda ntaramubona. Mbese mama. Ihangane. Ndetse ubundi barwara n'inzara. Cyangwa bose ni Ndabatashye. Ndi mwana wawe. Urumva neza mama. Tisana. Mwana wawe. Icara mwana wawe. Ganira ntubaje. Mama. Bazaneguke. cara neza. Ah. Mama wararembye bigeze. Mama neza. Yagiye kwa muganga. Bamuha amafaranga. Siko mbona none uje wiyoroheje. Byagenze gute? Azajya arumva nabi. Edi. Niwe mwana wawe. Mama wararembye. Ntabwo ari byo. Imana ishimwe. Wanyijyana. Bwa nyuma Yaretse kumuvuna. bwa nyuma na nyuma. Mama. Mwishwana. Mwishwana abana banjye. Mama yarembye. Mwana we. Biraba ibyo nkeka mva. Biraba ibyuya ntibibe amaraso. Biki? Ayiwe nyiriwe. Mana mfasha nzapfe neza. Upfa Aho kugira ngo Mana. Ceceka uvuga amagambo. Wayihangane. Kuko Edi. Biriya ni ibiki mbonye? Iki. Ay. Reka. Reka ushyire. Reka. Uko. Niko Edi. Karame. Ndabizi gusa n'ibiki byakubaho byatumye ugenda ukamara ukwezi kose. Mama, nyine nabonye akazi bavugisha. Umunsi none mureba mama. Ariko ako kazi Mama, banyibye telefone. Nuko ako kazi bakora udatana ni kazi ki? Ni kazi nyabaki mama, gatuma akazi agera upfira mu nzu. Ntabwo nari mbizi mama. Uzi neza ko ari murumuna wawe ufite hano. Ntabwo ukumva uburyo ameze. Ndakonje meze nabi. Mama, ihangane ntabwo namenye kurwara. Basi tujye kwa muganga. Sando, nsiganye na mukuru we tuvugane mwana. Mama, basi tujye kwa muganga. Ntacyo mwana. Dore uyu ni mwana muzima mfite. Kamujye koza kuri twumva hasi. Nta kuntu wambwira ngo ni akazi. Mama, sibyo basi tujye kwa muganga. Sibyo mama. Oya, uretse kunjijisha. Biriya bintu mbonye ni ibiki? Ndi mwana babe bataraguteye. Mama, akantu ni akantu kari kankoze nyine karambangamiye. Do ni ukuri. Aha. Ntacyo navuze. Kubeshya. Mama, ntabwo meze. Mama, waretse twajya kwa muganga. Basi ukuntu mama, mama, kanshaka ukuntu uburyama. Ndekura. Ma, itonde nkwereke. Usa nk'uryama hano gatoya. Mama, usa nk'uryama gatoya. Ihangane. Mama wanjye kuko. Mama, ma, kanze mbanze mutunganye neza. Mama, ihangane. Mama. Jesus. Mami. Mana yanjye. Mama. Mama. Yesu. Mama. Sando, Sando. Mama. Sando. Mama. Mama. Mama nagupfuye. Mama. Mana yanjye. Mama. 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 Sando. Sando we. Mama, ntabwo wagenda gutyo gusa. Mama, basi byuka nkubwize ukuri. Mama. Mami. Mama nagupfuye igihe. Mama byuka. Mama. Basi mvugisha bwa rimwe. Bwa nyuma mama. Ndarinje mukumbuye. Sando. Karame. Mama ndagukunda. Mama bayi. Sando. Mama. Mama ndagukunda. Edu mukozi ibiki? Edi. Sando wambaye ngugu. Mama. Mama kanguka. Ubu se dusize ko Mama. mama mbabarira n'ukuri. Mama. Mvugisha bwa rimwe mama mbabarira. Mama. Mama kanguka ntabwo wansiga. Sando. Mama aragiye. Mama kanguka. Mama gira mubwije Mama ukuri. kanguka. Mama basi byuka ngusabe imbabazi. Ma. Mbwira ijambo Mama aza ryanyu. kudukinisha. Mama. Mama. Edi ni wowe wabikoze. Basi mvugisha bwa nyuma numva ijwi ryawe ma. Nari mukumbuye. Mama. None uragiye. Mama kanguka. Mama. Mama. Mama ntabwo wansiga. Kuko kuki wabyemeye. Mama ntabwo wansiga. Wemeye ko papa agenda arorera mama. Mama kanguka. Edi ni wowe wabikoze. Sando wambabariye koko. Basiganye ari mu Urabona nakicira mama wanjye wambyaye. Ma. Mama kanguka. Mana Mama ibi ngibi ubikoreye iki Mana wamutije ubuzima bwawe mama. Amagambo yashize. Kuko abantu babaye ntabwo binezeza. Ese nishimye bigenda. Gusa n'ubu ntabwo ari iya. Kumva kuba tubanye turebana y'ingumwe utavugisha undi wumva ari byo byiza. Basi waretse ahashize tukahasiba tukubaka ahazaza. Samba, uri kunyumva? Basi nyemerera nawe dutangire ubuzima bushya, sibyo? Wibagirwe ahashize, wirengagije ibyo nagukoreye byose. Basi tubane n'abavandimwe, nta ntonganya ziri hagati yanjye nawe. Sibyo Samba? Ni ukuri ngusabye imbabazi. Samba, ngusabye imbabazi kandi mbikuye ku mutima. Yenda ndakubabaye kuko uri mukuru wanjye. Samba, guhera uno munsi tubayemo. Gusa hari ikintu nshaka kukubwira. Mama yapfuye ntakimubwiye. Sinakwitwayeho neza nk'umubyeyi. Mama, naguhishe ikintu gikomeye ugenda utabizi. Ikintu cyamwishe. Gusa basi kandi by'uyu muvandimwe wanjye. Sando, mama yagiye muri ikintu gikomeye. Igiki? Sando, ndatwite. What? Sando, ndatwite. Kubanza ndi kumva nabi. Ubwo wakoze iki? Ujya nsubiramo ntabwo numvise. Ndatwite Sando. Ndatwite. Mama yapfuye ntabimuhishe. Ntabwo bishoboka. Nanze kubimubwira. Ntabwo bishoboka pe. Rekera gutebya. Gusa nawe ngusabye imbabazi kuba ibintu bibaye. Gusa urabona turi imbere ya kamera ku buryo uri kwivuga ibyo bintu koko. Sando, sinagusabye imbabazi avuga ko kubera umuvandimwe mushya. Ni ukuri ndatwite. Mama yapfuye ntabimubwiye. Ntabwo bibaho. Mwese rwabukwikana ko ndewe uje utarwiyambitse ugenda uhorera nta byagenze bite? Rwose midugudu nari ngiye kumwana agacupa ko mpura n'abantu barankubita nyine nari nje kukuregera kugira ikibazo cyanjye ugikemure neza kabisa. Ubwo nyine wanyweye urasinda ubanduranya aho ndakuzi dore mu mudugudu niba ari umusinzi ngira ni Rwabukwisi. Nyine aracaha ngo yateye umuntu ivi ejo bundi byari byagenze uriya mugabo wari umuhoye. Nyine yaraje ariyenza kandi urabizi mu Kwiyenza kabari. kuko utaje ngo umundegere nka mudugudu. None se ko naje ngakomanga iwawe nkakubura nari kubigenza gute? Uragaruka none se igihe cyose nzahora nicaye hariya. Nyine njyewe nahise nkoresha casting yanjye mba ndamukubise baba Ntabwo ibyo bintu mu barankubise. mudugudu wanjye byemewe kwihanira ni ikosa rihanwa n'amategeko. Kandi none se umudugudu kamwe. Okay, ngaho mbwira ikibazo cyawe kikuzanye. Nyine ikibazo cyawe kinzanye nanje kukurekera hariya kwa Cyprian bankubitagura nijoro bamvunaguye hano imbavu ibikoni. None se Rwabukwiye kwa Cyprian ni iwawe? Mu kabari ariko abantu bose bahahurira. None se kujya mu kabari ukanywa ni ugusinda ukarwana. Ubundi nyirizina niki cyatumye bagukubita? Baje bagusanga uri kunywa icupa baragufata baragukubita. Nyine nari ndi kumwe n'umugore wa nyirakabari ndi kumugurira inzoga. Ndi kwicuza icyatumye mbikora. Nsubire urumva umwana azabaho gute? Umwana agomba kuba kuko afite se. Ese arabizi? Ntabwo abizi ariko ugomba kubimubwira ko ndabizi neza ko namara kumenya ko yanteye inda azamfasha. Basi turebe ko twashaka icyo dukora tukabaho. Yego ubu ngubu iki gihe ntabwo ruhinduka nk'igicu. Sando arankunda ndabizi ntabwo yampinduka. Umusore ugiye kumureba. Nanjye ubu ngiye kujya kumureba, ugenda ujye kumubwira nyine uko ibintu bimeze, nibwo igisubizo. Gusa nyine kandi ngende nawe usigare wiyitaho, kandi ibintu byo kureba ntabwo mbishaka. Sibyo Sando? Ibaze ko rero amafaranga yo guhaha. Nyine nayo ndi kumwe n'umugore wa nyiri kabari, ntangiye kumutereta nyine mbona mwiza ndi gukora kuri nyashi babaranyatatse barankubita. Ngaho si ufite umugore wawe rwabukwiye? Umugore wanjye se ko nijoro iyo turyamye yambara ibikoboyi nyine mba. None se reka nkubaze, Jacqueline nkuriya mugore wo munyakabari niba ari no mu kanono n'uwa munyakabari, urabona Jacqueline atamurusha ubwiza? Ujya kujya mu basinzi ufite umugore ugukunda ukubaha. Ariko ntukajya ugereranya Jacqueline n'uriya mugore. Uzi ko nta mugore ari mwiza, mbaza ati bamwita. Ejo azaza. Kandi nawe ushobora kuzajyayo kugura, mbaza ati bamwita. Sando agende nyine ubwo niba nicaye nta kibazo ndaza turebe icyo nakora, sibyo? Baje byuzuye ko ari amafaranga. Simbizi nyine ndabimubwira, ndashaka ukuntu bigenza. Nta kibazo. Ndaje kandi ugomba kumubwira. Tubyirukanye we. Waranyunze nawe. Warabyibushye. Urya ibiki? Urya ibiki shu? Nabyibushye. Umva warabyibushye amata yaramva. Tanseka ariko. Wesha nta nukuri ntabwo ndi buguseka. Dore nukuri ntabwo ndi buguseka. Watuva ngo nakabawe. Ariko wowe warabyibushye. Gusa uragiye. Ndabuze ababyeyi atumye kugira ishinzi. Ko ni inshinzi. Wibuke ko na mama we akiriho bateranaga amagambo. Si kuri cya gipangu uzi ko igiye kuba musore. Namubonye yinjira. Ndamubona ntabwo mbonye. Ndamubonye nanjye. Mbega umwana. Uriya mwana yigize ibiki. Sojye kuri umusore kumubona. Nyuma y'uko mama wapfuye, papa wapfuye, neza neza ingeso irakuze agumye mu basore pe. Mbese uragiye kuri umusore kumara ikigo. Reba n'amasaha. Reba we. Kuri no ku manywa tu, ku manywa. Ariko asaba no ibaze kweri. Umwana aranzaraniranye. None aya masaha. Ariko reka nkubwire sibyo? Nuko mama we yabahaga impanuro z'ababyeyi, agataha yasinze, akamara n'icyumweru ataraza. Hari igihe yarwanye na nyina. Kuko nyina bwateye amasaha bararwana gutya. Imana kutuye. Reka mama we apfe ni mu gihe. Yapfanye agahinda kabije. Yapfanye agahinda. Tukikubita. Yego. Uzi ko mfite amakuru ko yamaraga n'ukwezi kose atarataha. Umuntu w'umukobwa ukwezi ari mu gasozi. Kuki? None naho atahiye agataha yasinze. Arwana na nyina. Mama we ndakubwira turiya mubyeyi yapfanye agahinda. Si ukumva ko abura agahinda. Mfite n'amakuru ko mama wishwe n'umutima. Kubera kumuhangayikira. Ibaze nawe kubyara umwana ari imfura akaramuramo murumuna we. Uzi ko murumuna we yitonda. Uzamumenya ngo namubona. Ntabwo uramubona. Nzamukwereka tuzajye kubasura. Namubona pe. Ariko mbanza kiriya kuvuga ari imbambare. Ubona ukuntu tunyuze akikubita. Cyane. Ndetse wowe ntabwo uhita ubibona. Uzi ko atanadusuhuje kandi kera twari inshuti ze. Ibaze ukwezi kose uri mu gasozi narwo ari ku bashuti biwe ari mu bahungu. Ibaze ukwezi nyine icyumweru kimwe bibiri bitatu bine akabona gutaha nabwo aho kugira ngo atahe agataha yasinze ahimana n'amacupa. Arwana na nyina. Ngaho ibaze nawe uri umubyeyi gusa urumva umutima utahagarara. Si umushubuda wari ugiye he? Jeri nayo ndi gutembera gutyo gusa nyine tu. Twijyanire. Nta kibazo. Ushaka kugendera pe aho uriya mukobwa aranzarananira. Twigendere shani. Uje kunyongera? Ikintu cyari kinzanye uje kubwira ko nitwana. Ah chérie, buri munsi uba ushaka kunkora udusurprise. Ibyo mubwiye wabyumvisha? Ewe kina sha. Leta mwana Urafite wawe. akanya ko gukina mwita umwana Ino ndirimo umwana koko Edi. Ino ndirimo umwana. Hede kuki iyo mikino mane kuki uyikunda? Urabona mvuye mu rugo nje gukina nawe. Ahubwo kari mu rugo. Ngo kake mva nkubwire, kurugutura amatwi neza unyumve, mwita umwana wawe, sibyo? Ukwezi namaze hano Wakora? ntago naryamaga mu cyumba cy'abahisi, sibyo? Sha niba ari ndayitahire rwose. Wiki? Seta. Utende. Nizere ko uri mu mikino ariko ushaka kureba uko bimeze. Gutenda se nukuki? N'ukuntu ukunda ntabwo. Abura nambabaje. Mba mbwira muhungu nta nubwo ukiri chéri muri aka kanya ko ndumva nazi utuntu utangiye kuvugisha ngo ibiki n'ibiki. Menya ko ukwezi namaze iwawe natashye waranteye inda. Uranyumva neza? Iyi nda ntabwo ari iyanjye, ntabwo nwita umwana wanjye gusa, nawe ni uwawe. Kuki ataba abandi? Abandi igihe namaze iwawe hari undi muntu wari uhari utari wowe? Iyo ndifite amezi angahe? Ufite amezi angahe? Ufite ukwezi kumwe. Ubu nijya musenyi uri gutereta. Edi. Okay, reka nkubaze. Ah, Nzi iwawe wasanze hari undi muhungu nigeze ndyamana nawe atari wowe? Arere umwe se? Wiki? Umwe? Aka kanya nibwo ubitekereje? Ahubwo wari waramenyereye. Abo se nabara bari abo mwari mwarahuye. Chéri, ni ukuri mbabarire ko imikino. Nje kukubwira ko mwite kuko ntabwo mwizi. Niba ari yanjye nabyemeye. Ntabwo ari iyawe, uriya mama yarapfuye. Murumuna wanjye nawe nta kintu ashoboye. Nanjye umaze kuntera inda. Urabona nuyihakana biragenda bite? Mama wawe yarapfuye. Nawe ubwawe umeze nabi. Ase kuki ibintu byose uzagenda ukurinda hariya? Ngo nze nkurerere njyewe. Ku myaka yanjye 20 njye naterera. Ni wowe nzi uri kumbwira gutya gerayo. cyangwa? Mani iyo mitwe y'abakobwa b'i Kigali turayimenyereye. Ubu rero icyo ukwezi twaryamanye niko kumva ngo nagutembeye. Niba umugabo wawe wa mbere yagukatiye njyewe uza kukurerera nta soni. Abaturage bose abava imihanda bazumva ngo uragutera. Ntabwo waneye. Njye gutasa kuki utabwaye ngo naguteye imbere. Ntabwo Ariko waneye. urasetsa we baba we. Naguteye inda. Nyiyitera. Kuki utaje nimugoroba ubwato waneye? Mbe mbizi ko naguteye. Edi urambabaje gusa. Reka rero nkubwire. Imikino urimo, ibintu urimo uraza unzana imbere. Simbizi. Wowe iteka n'inshuti zawe zazakugira iyo nama ngo genda ngo ugereke ngo kuri Jackson azayireba. Kuba ko twaryamanye gusa. Edi, ubumara ufite n'ubugoryi ufite hano. Sinabwihanganira. Amva imbere wawe. Naguteye inda nta n'isoni. Ahubwo wihwerera mwana kuri urwo rukuta. Hano ni igitabo. Reba ino gate. Yirebe hindukira si uyirebe hano, reba hano. Reba hano. Nzabona ubwo bukandagizo bwawe ubukandagiza hano. Nzabuca ebyo nzabutema. Batanigishwa mu rugo. Uzagaruka muri uru rugo Edi. Edi nzakuvuniramo hano. Waranshinze inda nta n'isoni. Ndagutera inda. Ndabigenza ute koko? Ndumva bindenze no gusara nasara. Ni Jackson nzi cyangwa bampinduriye? Ndasubira mu rugo sanga mubwira iki koko? Ibitangaza byose nabimwijeje. Njye ndiyubaha, ntabwo najya mu buntu bw'ubugoregore. Mukarujanga wanjye ndamukunda, ndanamwubaha. Amaye Mukarujanga, ufite umugore witwa Mukarujanga? Ubona ukuntu tubanye neza, wajya ufata urugero, uru rugo Mukarujanga. ruragendwa. Mukarujanga, none nuriya mwana uri igipangu uwo mu kanya areba za Umwana bana ba wanjye Kidende se? mudugudu. Umwana wanjye Kidende. Abana ba mudugudu basigaye burira ibipangu. Uwanjye Kibetezi rwose we Mureke. yabaye indaya burundu. Mwiriwe neza. Mwiriwe neza, ni amahoro. Kuko mbona se ndeba aje yabyiba. Uramushakaho iki? Ntabwo. Data we. Ni byiza gato. Ese bakwita nde? Banyita Edi. Ni wa muhede wo kwa wa mama umaze iminsi yitabye Imana. Uyu ni umukobwa we. Biba byancanze kubera ko umuntu aba ari mu kazi kenshi, dore uyu nawe ngo bamukubise mu kabari, dore Uyu se ni ibibazo. uyu ni umukobwa wa mudamu ejo bundi witabye Imana. Nawe se afite ikihe kibazo? Se wa mugani wagize ikihe kibazo? Ndumva nshaka ko tuvugana twenyine. Ariko ba mudugudu n'abaturage ubwo wasanga yagukubise ruswa. Oya. Njye nakuzaniye ikibazo cyanjye ukanga Rwabukwi kugifata. Rwabukwi. Ibiki? Wowe ugiye mu rugo, ndaza nkwirebere, tujya ku kabari nko turebe uburyo tubigenza. Uno Tubabaze mukobwa ni na mwiza, mwumva icyo ikibazo cye. baguhoye. Ubuhehesi bwawe ni nabwo baguhora wenda. Ariko nta Genda muntu mu rugo. uzongera kunkubita, nzabakubita Oya, cyane. genda mu rugo, genda mu Sawa sha, rugo. sawa. Ndaje, ndakunyuraho. None se Edi, ikibazo ufite se ni iki? Ndumva mfite ikibazo kindemereye cyane pe. Ngaho mbwira, ndakumva. Urabizi ko mama amaze iminsi amaze yitabye Imana. Narabyumvise, ariko nubwo wenda habaye imirimo sinabona umwanya wo kuza mu rugo, ariko aho byabereye bwo nari make. Rero hari umuhungu twakundanaga, yagize gutya nyine anerinda nyine, namaze kubimubwira aranyihakana cyane, anambwira nabi, kandi urabibona ni njye na murumuna wanjye dusigaranye, nta hepfo nta ruguru, nta cyo gukora nyine, byandenze nanjye nyine nabuze uko mbigenza ni ukuri. Yayihakanye inda? Yihakanye, ndambwira yanyweye ku gipangu cy'iwabo, ashaka no kunkubita wowe. Aba mu mudugudu wanjye? Aba muri uwo mudugudu wawe. Ok, ibyo biroroshye. Atuye he rero noneho ahaba nyirizina? Igipangu abamo, undangira ahaba, kuko ibyo Nakubwiye ngo aba gukemura muri icyo uwo kibazo mudugudu wawe. nicyo mwanoye ngo uwubangamiye undi njye nza mukebure, nicyo mwangiriye icyizere mwuma amajwi mbasha kuba umuyobozi wanyu kandi mukunda. Tujyane iwe mu rugo, si uhazi? Nta kibazo, ndahakwereka. Tugende unyereke iyo nzererezi izana ibyo bintu mu mudugudu wanjye. Dore ni uyu nguyu. Ni iki ngiki. Bite sha, bite byawe? Kutavuga, bite bite? Ese kuza umurura Hanze mu rugo iki kuko uravuga bikira aho ngaho. Nuko nawe uza ufata abaturage gutya. Bayo hano, uyu mukobwa uramuzi? Sindi sone. Njyewe uranzi? Ibibazo uri kumbaza biratangaje muri mudugudu wacu nyine. Aha, mwarakundanye cyangwa ntabwo mwakundanye? Hano turi mu rukiko? We, ndagukubita. Uyu muntu uramuzi cyangwa ntabwo umuzi? Ndamuzi, sindi se. Mupfana iki? Uraseka, urabona bino bisekeje? Mwarakundanye cyangwa ntabwo mwakundanye? Aha, inda twite ni iyande? Tonda utareba hirya, ndagukubita. Utibeshye ukareba hirya, inda twite ni iyande? Yaje avuga ko ari iyanjye. Ntabwo mwaryamanye? Mfite amakuru yose ko mwamaranye ukwezi hano. Umubwiza ukuri. Mfite amakuru neza ko hano mwamaranye mu kwezi. Ubwo ibyo ngibyo wabihamya ibyo? Ndagukubita. Ntabwo namaze ukwezi iwawe. Ubu uragihuruza mudugudu Ntabwo n'ibibanda. namaze ukwezi iwawe. Ama hasi. Ariko mureke twumve. Amavi hasi we! Iyo bavuze gupfukama uraryama. Hasi Edi. Inda twite ni iyawe cyangwa ntabwo ari iyawe? Hasi njyewe murakira ndangenza gute? Pfuna! Ndagushota. Inda twite ni iyande? Kereka mu Ndashaka guca agasuzuguro mu mudugudu wanjye urangwa n'amahoro, nta nzererezi zibamo. Kuzana ibintu by'imitwe yanyu mukaryamana abana b'abakobwa mubashukisha ubuntu Hasi bw'ubushokora. Edi, ibintu gukora ni ibiki? Inda Edi, nta jambo nshaka ko Wankoreye ibiki? Ceceka, nta jambo nshaka kumva. Inda ni iyawe cyangwa si iyawe? Mwararyamanye, ni mwaryamanye? Twararyamanye. Aha, inda twite ni iyande? Ndashaka gusubiza. Wa musore we, wongeye guseka. Ariko njye rero kaseke numve. Mbese umuntu aragenda agatwitira hirya ngo namuteye? Bamwita nde? Jackson, sinshaka guserera nawe, mera neza. Ubundi ndabona uri kuzana ibintu byo gufungana umutwe. Ubika inda hasi vuba vuba. Ariko njye mwareka nisobanura. Navuze ngo ubika inda hasi. Ase Edi, basi mubaze We! niba Ubika inda hasi vuba. Ariko inda we wamuteye inda cyangwa ntabwo? Narayimuteye mwana wanjye. Kare kose Ni imfura wigiraga yanjye, ni imfura yanjye. Rekura, rekura. Kare kose wigiraga Ni make. imfura yanjye, umwana ndamwemeye. Uzongera kwihakana umwana? Oya, reka mwe n'indozo yanjye. Umwana ni iki? Ni umwana w'igihugu. Ni umugisha. Inda urayemera cyangwa ntabwo uyemera? Impamo y'Imana, ndayemera. Kuki wari wayihakanye? Ni ubukene. Akanyuma ubita inda, akanyuma kugira ngo kajye kaguha isomo. Edi, Ubika akira inda. amafaranga yo kujya kwita ku mwana. Ubika inda, ukubita akanyuma kugira ngo niba utaha utazihakana n'ikintu uzaba Ni wakoze. impamo y'Imana. Ni akanyuma. Oya, njye impamvu nabyihakanye, njye mfite impamvu n'ishingiro. Tega ikibuno. Mudugu, uzi ko Ntabwo umubise mubita cyane. Uzi ko umubise ibimyira bigatakara. Tega mubita akanyuma. Ndagukubita nyinshi. Mbabarira, umwana ndamwemera. Ayiwe! Uzongera. Edi, tujyane mu rugo njye kwita ku mwana. Umwana wamwemeye? Namwemeye. Umwana wamwemeye? Namwemeye. Muhobere vuba vuba, gira vuba we. Mudugudu. Ni wowe nyine uba wabiteye kugira atabishaka. Amuteye umunabi, muryamana mwarebanaga gute? Eh? Reka mubaze, uyu mwana agutwitiye ejo niwe uzagufasha mu buzima bwawe, niwe uzakuvomera amazi warashaje. Ikintu cyo kuza abasore muri iki gihe mwabaye mute? Eh? Murebe, mubwira amagambo meza kandi aseka. Gira vuba vuba, natitaye ngo uri kurira. Igihe ikintu nshaka ni Mubwira ukwemera amagambo meza aseka. kurera umwana we. Uremera ko kurera uyu mwana? Uyu mwana aracyafite, niba utanabizi ubimenye. Umubyeyi we ntabwo yitabye Imana ejo bundi? Warahageze nk'umukunzi we? Njye ariko mwana namwemeye, umwana wanjye rwose nzana. Bimubwire, bimubwire. Urabimbwira n'igihe wabikoreye, bimubwiye, musabe n'imbabazi. Ni wowe wakosheje w'ibindi, uri kurira, nongeremo n'indi. Naceceka vuba vuba, musaba imbabazi. Nyuma y'ibyo twakoze nakwihakana kugira ngo mbabarire. Wabareye Kwimurazana ubu hari n'abandi bameze nkawe, ndabizi ufite bagenzi bawe muri ni abandi bateye inda abakobwa bakabiha. Aya ni mama. Nabo, nabo. Nabo mubaza. Hagize undi mukobwa uza hariya mu rugo iwanjye kundegera iki kibazo, Igihe cya mbere ni mbabere ukwemera isomo mwese. kumufasha kurera umwana wawe, nta kindi. Aho umuntu tuvugana uramutunga uko ubayeho n'ibindeba umudugudu wanjye, nta abantu nshaka babayeho babyarira iwabo. Uzi uyu mukobwa hari akazi uzi afite? Umva nkubwire sha, iyi nkoni irabahana. Abantu abasore bameze nkamwe ndabizi barimo. Ndabahagurukira mu mudugudu wanjye. Ugomba kuba umeze neza, wirangaho ku buryo n'abantu bose bataba bakavuga ati: "Umudugudu wa runaka umeze neza." Vuba vuba, uyu mukobwa uramutunga ahubwo. Urabyemera? Ino se bino ngo ni gute utabimwemeza? Ese bundi ko mubwira utugambo twiza, mubwira utugambo twiza. Edi, ndagukunda n'umutima wanjye wose. Mukunda wari wamwihakanye ntagikubita indi. Urabyumva neza? Hari icyabaye? Reba hano, mera neza, seka, seka vuba. Wowe ndakubwira guseka ukarira, ihanagura. Umuntu w'umugabo ari gushoreza. Uneye umujinya. Mera neza. Hari icyabaye? Vuga ngo urakoze. Bivuga undeba we. Hari ikibazo? Oya, nta kibazo, urakoze cyane. Kora hano, vuga ngo urakoze, vuga cyane. Urakoze. Urakoze cyane. Aha, vuba vuba tugende mu rugo. Mwaretse nkahindura ino shaka. Si ugiye kuriya igipangu, ariko none busha naho wancikira. Irukanka ugire vuba vuba. Ubundi buriya Urankoreye pe, urankoreye. Icyo muba mwanone mba ngomba kubakubita. Izi ni inzererezi nazo zimeze nkawe sha. Hasi ukuntu yambwiye nabi imbere ya hano iwabo. Burya abasore bigize ibintu utamenya, ikintu kirifata kikaza ngo ntabwo naguteye inda. Iyo muryamanye se kiba kibona ko ari kuryamana n'inyamaswa, nazo ziratwita sha. Ntawe Ndabona ubivuga. akize. Gusa nta kundi, wihangane, ndabona wenda bikemutse. Gusa nihagize n'ikindi kibazo wambwira. Wasoje uri gucumbagira, habaye iki? We mera neza, mera Wikoraho. neza. Wikoraho, wikoraho. Imbere tugende, mufate akaboko vuba vuba. Mujye imbere tugende, mbageze mu rugo. Ni karibu mu rugo, Sanda. Wagarutse? Bite mwire, ni amahoro? Sando, uyu ni umudugudu, kugira ngo uramuzi. Uyu nguyu ni musheri wanjye, nimbazanye hano mu rugo kugira ngo mumenyane. Nanashimira umudugudu ko yabimfashijemo. Gusa umudugudu yabifashijemo kugira yemere inda. Umudugudu nawe nyine ndamushimira ko yamfashije. Ni ukuri ndagushimira mbikuye ku mutima. Ya, murakoze. Nanjye buriya niko kazi muba mwarantoreye, nicyo kintu nyine muba mwarangiriye icyizere mukashyiraho. Kuba nyine narakoze kuriya ngashyiramo imbaraga zanjye akabyemera, kari akazi kanjye. Kandi murabona n'ibibazo mwari murimo nababatererana, ntabwo uri kubatererana nanjye ngo mbatererane. Kandi ndiyumvisha nawe yarakuyemo isomo, yabonye ko ibintu yari arimo bitari byiza. Ubwo rero kandi nyine mwumve ko byarangiye. Kariya ni akantu gacamo mu bantu b'abasore, nyine kubikura ngo bumve ko bibaye ibyo bintu birabagora. Gusa icyiza uwacu yarabyemeye, nta kibazo, mwumve mutuje. Nawe ndamushimira ko yanyemeye, ndamushimira ko yemeye. Ntimucemo n'umudugudu. Oya, nawe mushime kuba hari hano, kuko hari byinshi agiye kujya abafasha bitanu bigiye bitandukanye, kandi niyumvisha bizakugirira akamaro, ndetse n'umwana mukuru wawe atwite nawe bikamugirira akamaro, akavuka nyine avukira mu bantu bahuje, baganira neza, nta mutima mubi birimo. Twese bizatubera byiza. Kandi nanjye kuba nabona mwishimye mu mudugudu wanjye, nta kibazo mufite, mutabayeho nabi, nanjye bizamuhesha ishema mu bandi bayobozi. Tukiri aho rero, njye ntabwo ninda, ndumva nabagiye mukagumana. Ubwo narinje ntabwo nabonye uko naza kugaruka mugize kiriya kibazo. Gusa nzashaka ukuntu nza, kandi mukomeze gukomera, mwihangane. Oya, nta kibazo rwose. Sawa, nta kibazo, nabagiye. Umudugudu wakoze. Sawa rwose, hari ikibazo? Oya, ntacyo pe. Sawa. Urakoze. Yego. Sando, ushobora kuba undakariye, yego nibyo, ufite n'ishingiro, ariko ubabarire pe, ubabarire byabayeho. Nererana mukuru wawe, mureba ibyo yari arimo. Gusa nanjye ni ibihe nyine byabiteye, ntabwo ari ukuvuga ngo narabibabyaza. Urabona ko wenda banganirije nkiyakira muri njye. Bikimara kuba yarabimbwiye, ngira ngo wenda ni nk'isi nyikaragiyeho. Gusa nyine ndamushimira nawe ko yambabariye, gusa nifuza ko nambabarira. Nta mukuru wanjye wakomeza icyo cyatuma kubanda kubabariye kandi kuva ku mutima. Murakoze cyane, muguruka muri imfura mbese shimwe. Ni nawe mu rugo ngaha, jya uza wisange. Yego. Mfite karama, agiye kugira utuntu mwungana mu gikoni mbasigara. Nta kibazo. Sawa. Sanda, mukomeze mwihangane. Sho, uri mu rugo? Yego. Ubwa mbere mbageze. Ibaze kubura bwa mbere ugeze mu rugo. Ariko uriya mudugudu ndamushimira. Nkamushimira nari nakoze igikorwa cy'ubugwari. Sha, nari nakwanze. Oya be, ntukanyagire. Natwe abahungu hari ibintu twumva bigahita bizamura isukari, ariko njye ndagukunda, n'aka kana kacu ngagakura. Nanjye ndagukunda. Rero ntuzakura umeze nka papa wawe sha, sibyo? Uzakora ameze nka mama.